Ndi Papa Sava. No, Mukamana yaragiye ngo guhaha intebe nk'izo kwa Mama Sava. Ageza intebe za pirate zishishuka. Ariko shada uriya Pigana umusirimu we. Uriya mugore arahiye. Aho gusa afite iki? Afite iki? Amafaranga afite. Iki afite? Murandebe no mwibere mu mafanta. Shani mufashe dushakishe. Mama Sava wowe. Nacyo simbora amasede yibereyemo. Ako se amasede ntabwo wareba ahantu hose ukarebera ahantu hose. Nasa mifuka bifite. Hano n'amafika. Uretse se genda gace utagira n'ibyo utaruka. Ego. Ngahera inyuma nabereye Nta afite ndabona nta n'ikintu uri kumfasha. ariko nta nawe ubwo munsi yo wabibiye. Rebera handi Mama Sava uyidutinda. Ako se si warebeye handi se. Ndabizi ko ari hano nayo nagashira. Ariko yewe. Nese ko nta wundi ngaho genda usanga ibindi dusikere tureba. Mana yate. Mana. Uze no mama nshobora nta kintu kiri Mama Sava nawe wata. ako sana nakavuga ubundi kabagaho. Mana yate. Mama Sava nayo byamucanze abafite ibintu byinshi mu mutwe wagira ngo akanuza kako karaciye. Nta kintu kirimo. Ese warebeye handi Mama warebeye Sava. handi se. Mana yate. Jesi ko Yarataye umutwe. Ubu niyasaze noneho. Ngo tera hano atari ikintu we. Yumva yumvira akamwinere gane. Muretse ibyo nzaho kwishura nawe. Dukora iki we? Nese urajya tufashe iki? Y'ameza tera no munsi y'intebe Cyangwa hano mu kabati. Simara naho nta kintu kibereye. Aramenye yanasaba None sibyo. uva mu gihe. Katara nana. Uretse mbaze nibuke ko Sava arafunga. Ukangaye se. Uraje nayo yibagirwa. Uretse ariko ndafiwaritse kunzengereza. Ariko ndakuzengereza nkugize nte mubyeyi. Imibare sura yizi bafunguza. Ntabwo ari yagifunguza uriya mugabo. Warebe hano harebeka. Ako se ubundi ujya kubika ahantu nk'aha warebe no masakoshi yawe. Ako se reka nkubaze ndetse nabika he. Ngaho nyine shaka utwereke. Wowe uzi gufungura ibyo binyabazungu. Sha Papa Sava nawe arabifata akabifunga. Noneho karimo hano Mama Sava. Nawe uba wajugunyanza kugira ngo umugore ntabwe. Oya reba na hano hari agafuka. Hano hari narebdemo nta kintu kirimo. Uretse ntwere. Shaka arimo hano ariko urajugunyanga wa ntabwo ari ukujugunyanga. Yajya ubika ahantu umenye icyo wabitse. Uretse turebe no muri dokima y'uyu mugabo we nyine ngaho yanyica noneho ubundi umuntu w'umugore muzima abika mu madokima y'umugabo we. Wabuze ahandi hantu ubika. Wabuze ibikapu byawe. Wabuze valise cyangwa mare yawe. oya buretse mugende gake nkwere. Buretse erega Kuri gasize mu kanajyamo hano kanajyamo bombe we. Oya hano hari muri envelope katurebe ko birimo hano. oya buretse Ariko rero Mama Sava nawe urajagaraye. Ahubwo harimo amafaranga. kunawe Sigaye mvira ku mafaranga Dore amafaranga. Dore na hano nta birimo. Katurebe muri aka gatabo ko nta kintu kirimo. Nta n'ikintu ugenda ukora Mama Mana Sava. ushobora Shakira ahandi hose bidutesha umutwe. Subizamo gusa nta bintu byibereye. none se umuntu ndagakora Imana yanjye. Jya kureba nyine aho ugashyira. Hese Ubundi umuntu muzima w'umugore muzima uzi ubwenge aje kunyina indwara. Urajagaraye nawe rwose. n'ibiki ibintu by'umugabo nawe ariko murajyanga amenye ko Ese se wowe ubihinzeyo nitwe tubizanye. Mana yanjye. Dore ahubwo n'amakarita y'utayana. Buretse Mama Sava bantu tuze urumva ushyira ubwenge ku gihe. mureke mbabwire da Tuza ushyira ubwenge ku gihe. mfukame mu nsengere kuko nkabuze ubuzima Wowe tuza ushyira ubwenge ku gihe. Ureba abantu ujya ukabika ugenda ukareba ukazana. Mana we Jyana urebera ahandi hantu. Mana yanjye. Ndafaka name nta kintu muri kumwe. Gute? Ese tugufasha iki? Umugore muzima uzi ubwenge abika muri mare y'umugabo we. Nta valise agira, nta bag agira. None se nta sakoshi afite? Ntaza agira se. Ibintu byose ajyaye mu madokima y'umugabo Cyangwa ate. cya kigore cya nta bwenge nyine. Mama Sava ngagira vuba turebe. Niba tugufashe. Dafini tukabura hano. None ndemera mujye mu cyumba cy'umugabo wanjye pe tugiye kureba neza sibyo. Gahoro gahoro. Ngaho nyine. Fungura. Buretse maze ndebe. Hano nta karimo. Fungura dore ngiyi mashini hano. Ntabwo uragica. Gahoro nyine umva Papa Sava amenye ko nagiye mu madose yanyica. Ahubwo ndakwishe yawe nawe ntazi ibye. N'ubundi Ufite mu arabimenya madosiye bose y'umugabo rero. wawe ujya hehe. Mfasha hano nkwereke. Mfasha
njye nabuze naho ndebera mu masafa ngaho ako dafisura ibintu muri sura ibintu muri ntabwo nagwamaga ngumfashe reka turebe mugabanya amagambo urimo urango ngaho reka turebe wa mubyeyi ugabanya amagambo ahubwo dukora asuba kuri guterurira rimwe wateruye gahoro ndimo gushaka igora atawona ibe nawe shasuza ntureba dafi kandi ngo ni inshuti yawe umwitwara w'umwitwara oya genda ndebe ahantu hatari ibintu urebera ahantu hatari ibintu se wabirenza urabigabanyisha amagambo reba muri amfero wafashe se ukarebamo noneho n'amahane ufite wagira ngo reka atari twebwe ujye umenya ko reka ndebe mu masafa reka ndebe rwose pe reka ndebe amahoro ahimbye yewe umva murabica by'abado impapuro zuriya mugabo garanafika ese kuri kubisubizamo tutarareberamo akira buretse fata neza njyewe ariko ikibazo ntabwo wahingutse ahangaha murashaka ko banyirukana none ikibazo ahubwo mvuga ngo dusanze mu madosiye ntacyo byaba bintwaye ko atari umugabo wanjye ntitumiye bantumiye sinizanye none buretse genda gake ntubice dore ndabona bifite agaciro bino bintu se ubundi ubu ngubu sinibirimo hano ngabo yarize we ase va mu mata akudafi icyakusanya hano urakiza ubundi uraho gusa ngo umugabo wanjye yarize nyine reka mukire yewe mama afite ibidosiye we ibi kwakira imbuzi ntabihaba amasafuriya n'ibikombe bya purasitike aha saka ngaka si ngaka mana ishimwe arabipakira twagiye turapakira twagiye reba hingutse hano ibi bintu bye biri hamwe yanica none masafa uraza kubibika adahari nyine ndabibika uretse bifunga none se wabanjije ukareba ibyo waduhamagariye tukabijyamo nyuma we muzi uriya mugabo wamugize inyamaswa si gusa ntabwo ari ubunyamaswa gusa ava yanga umuntu wangiza ibintu none asanze nabigiyemo atampaye uburenganzira waba wireba ngaho nyine funga ese ubundi ntiwabigiyemo yaba akurenganije wagiye ubika aho bigomba kubikwa nawe uri indangare mama sava sinareba kubikubwira sibyo ejo bundi mu bukwe we twari turi kumwe urabizi Susana niwe ntazi yaba yagiye atashye kare mu bukwe ko batantumiye mu bukwe dege anyegera agize atya umuriro urangurumana cyo ibintu biba birarangiye yego masafa muri fete mu bukwe iminsi mikuru nk'iyo asubwo ugiye kumbaza mu minsi mikuru mva ndi kukubwira icyo waragira ngo ubwire inkuru inshuro zingahe komeza nuko urumva barambwiye batijyana na telesifoni mujye kuzana keke turagiye tugezeyo urumva umuriro digidigi yari yansizemo tumaze gufata keke telesifoni arankubakuba nawe ye uwa kabiri nanone akosoza ubwo urambaza ngo uwa kabiri urumva ari uwa kangahe dafi utangiye kunseka wiseka ntabwo bisekeje ubwo se urumva biseka komeza nyine tuba turaje murabizi yuko bamaze gukata keke n'ibiki byose twagiye muri soirée kubyina turabyinnye mbyinana na Nsabimana ni izina ry'Imana Nsabimana ninjye wamwiyuririye no nanjye biransekeje pe urwaye bwo mu mutwe ako se dafi urashaka ko nkubwira komeza waje kundaga amatwi cyangwa waje kunshinja ibyawe yego Nsabimana nawe turabyinanye biba birarangiye nari mfite umuriro nanjye ntaza hano ariko ubwo nari ndi kunywa wayine byose byaterwaga nuko ndi kunywa wayine ese mama sava ntaguciye mu ijambo ntabwo watashye ubwo ujyanye n'umugabo wawe twari kumwe nese ibyo byose wabikoze muri kumwe nese urumva umugabo wanjye ntabwo muzi ko ari wowe wari wasaba yari yicaye mu basaza yari yayagaye ubwo yari yicaye mu basaza va muri ayo ngaho turataye murimo muranseka ngaho kubeza amasafa murimo muranseka twari turimo turimburagira nta kibazo ngo dukomeze tugeze ahangaha umugabo ati ndagukumbuye nawe ati ntago narara nakoze ku cyumvirizo nawe barageze hanyuma ikibazo rero mfite mu byatumye nyine mbahamagara ni ukugira ngo mumfashe kubara jewe seka dafi wiseka ako dafi urimo uranseka oya reka tugerageze urimo uranseka reka wiseka dafi ahubwo se hoye ahubwo yokwirirwa wivuna simbura suri no mu minsi myiza ibi nta nubwo ari ngombwa uri mu minsi myiza do waretse ariko nkabikubwira singaza aho ugeze hongeze ari mu minsi myiza hashize iminsi ntagakoresha
hashize iminsi ntakimara ngo akuraho kane. none se mama Sava uheruka mu mihango ryari? Njyemeruka mu mihango ku itariki enye. urabyibuka neza? Ndabyibuka neza, niba ari ikintu nibuka n'igihe mperukira mu mihango. aha Mbese iminsi yawe urayizeye neza neza ku itariki enye njyewe iminsi yanjye ndayizeye ntijya inahindagurika, ni iminsi 29 ntijya ihindagurika. iyo urayizi neza Iyo ndayizi urabyizeye neza ni iminsi 29. Dafireka aha uretse oya uretse hanyuma rero barabahungu mwabonanye ryari? Ku itariki Uramusoko 12. 12 kandi yagiye mu mihango ku itariki enye. reka tugerageze turebe dore ni Nagiye aha ni kurenye kuri eshanu ariko buretse Dafi urabizi neza waranabyanditse ko ari ndabizi yewe na papa Sava babizi n'umfasha kubibara bino biye. Ndabizi neza ko ari ku Ateka duhere kuri izo tariki enye tubwire ni ukuvuga ngo hanga ni tariki enye eshanu esheshatu zirindwi umunani icyenda icumi oya buretse gatoya harya ngo mwabonanye ku itariki ku itariki 12. Dafi uzi ko uyu munsi turi 15. oya buretse aha itariki enye eshanu esheshatu zirindwi umunani icyenda icumi mama Sava karabaye mama Sava zabyiganiyemo we Dafi ntabwo wabimbwira urapfuye mama Sava uretse turi bongera mama Sava oya reka twongere tu mana we Dafi ushaka kuba waheya ibarire ngayibarire hera ku itariki enye bara ku itariki enye sibyo ku itariki eshanu esheshatu zirindwi umunani icyenda icumi ayiwa yes mana yese nejo ako mama Sava urahiye mama Sava urarimbutse mama Sava akakubayeho mama Sava barakose mama Sava barakwica urapfuye noneho ikibazo gihari zabyiganiyemo oya ariko Dafi zabyiganiyemo oya mureke nzibarire basi ku itariki enye eshanu esheshatu zirindwi umunani icyenda icumi rimwe ahubwo se mama Sava babarira umbwire oya reka banza wowe ntabwo wari uzi yuko uyu mweru ari uw'igihe cyo mbese yarabibaraga mama Sava we numva ikibazo gihari umva ikibazo gihari mama Sava oya none se mama Sava babara umbwire uza iyi nda izaba ari iyande ni iya digidigi wabanjemo ni ya Nsabimana watinzemo ni ya Teresiforo wakubyinishije cyangwa ni papa Sava mwararanye iyi nda ni yanjye Dafi urumva ibintu uri murambaza none se oya buretse uri mama Sava wowe muri abo bantu bose mwabonanye nta kantu na gatonda mu minota nk'ibiri wumvisha umubiri uhindutse wenda uvuge ngo reka tuyinjye yinjiye umubiri urahinduka wowe kandi yari afite ubushyuhe bwa wayini ubwo se yarumvaga yari afite ubwenge umva rero mbabwire sibyo mumbabarire namwe mwibukuriye mutwe wa Nsabimana aromzaye kubyara gusa se utarabyara noneho biriya bigabo byose nta n'umwe wabyara nabyo ngo bijye ahubwo ibaze noneho ubyaranye na Nsabimana reba Nsabimana na kiriya gitwe ntabwo reba digidigi ntabwo ibi nabyita ubushyuhe ahubwo ni ubushyuhe uyu uri indangare mama Sava noneho mbabarire umbwire ni ikiraya reka bivuge turi abadamu twese tujye tuvugisha ukuri niyo wavuga ngo wacitswe wacika ku muntu umwe ntibaba babiri ntibaba batatu ako rero Dafi nawe byakubaho oya ntabwo byakubaho oya twikabya nese wowe ntabwo ugishyuha egora wese kandi ushyuha ase mama Sava wowe ujya kurara kwa washyuha ugashyuhira digidigi umunsi umwe ugashyira Nsabimana andi masaha ugashyira ariko yakubwiye icyabimuteraga harimo inzoga harimo kubyina iyo yiborereza ntabwo wese ntabwo ari umugabo wawe ntacyo ushoboye ntabwo se ari umugabo wawe ntacyo na kimwe uri kumfasha mama Sava baratasuza ndewe reka mbabwire sibyo reba digidigi ntiwabyara umwana udasa nawe fata Teresiforo reba n'iriya ndeshyo nabyara umwana ureshya kuriya mubya ahubwo izi ziraba impanga enye ako warese guca umwana none wimuca intege oya mama Sava yagize uburangare bw'ubugoryi bw'ubuhoni urumva niyo wabanyweye ikizi wayini iroroshye niyo wanyweye umuriro umeze gusa noneho papa Sava namubwira ngo iki nabibyara abana iryo jambo urabyara abana nese ushatse kuvuga ko buri muntu yaguye uti papa Sava iki uti papa Sava iki papa Sava wari uri hano wari uzi ko ndihe nigeze mpereza hano ndebe mpereza hano ndebe mpereza hano akosa niba umuntu akubwira ngo muhereze jya umuhereza warunduka ngo byaguye muri 10 uti ndeshyo ya Teresiforo uturutwe rwa Nsabimana
ngo digi harya ni igikiwe ntawe utibyara none wumva rero nakubwiza ukuri noneho nkubwira aho ibintu bikomereye bavugaga iby'ibitwe n'indeshyo n'iki n'amasura njye nawe ndakubwiye ngo nutabyara umwana uri mwayene ufite agatwe kameze nk'intebe y'igare n'ubwinyo bw'intagarane wagira ngo ni ibishyimbo mu ntabire byanze kumera nka gutya uko nguko uzahite wakwiyahura oya nako kubwirira ikiza tuza rwose ube hano utimazi umwana uzamubyarira aho bapima isano y'amaraso muri forensike n'uzamubyarira sone